السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا للإسلام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الأنام، نصلي عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ishimwe ikuzo ibisingizo byiza ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, we watuyoboye ku nzira y'ubuyisilamu, tuyoboye ku nzira y'ubuyisilamu, inzira yakusanyije ibyagirira akamaro aho biva bikagera, ikabyereka ikiremwa muntu, igakusanya ibyagira ingaruka kuri mwene Adamu aho biva bikagera, ikabigira ikizira. Bavandimwe wa Islam, nk'ibisanzwe hari igihe umuntu agira icyo asobanuza. Iyo rero kitwerekejeho tukagira bike mu byo twasoma cyangwa se twakura ku bamenyi, turagisubiza tutagira icyo tuvuga, tukabirekera abandi bamenyi baba bari hejuru yacu. Hamwe rero mu bavandimwe wabajije ikibazo, abaza ikibazo mu bigendanye niba umuntu yemerewe kuba yagurisha. Rumwe mu ngingo zigize umubiri w'umuntu, yawugurisha cyangwa se yawutangamo impano. Mu gusubiza kino kibazo, nifashishije amagambo y'abamenyi barimo umumenyi wacu Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alayhi, Allah amugirire impuhwe aho aryamye, hamwe n'umumenyi wacu Sheikh Sulaiman Ruhaili, we ukiriho, n'umwarimu wacu umujibu wa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam i Madina. Allah subhanahu wa ta'ala kujye kumuhifazi no kumubungabunga. Bavandimwe wa Islam, mbere y'uko wenda twinjira mu gusubiza nyirizina, twabanza kugirana inama yo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Tinye Allah cyane, turamenye yuko iyi si turiho ari isi idafite gahunda ihamye umuntu yashingiraho ari kwangiza cyangwa se ari gutwara ibintu uko abibona. Kubera ko impamvu mbivuze, uwakomoje kuri kino kibazo yabazaga ku bantu bagurisha amano, ku bantu basigaye muri iyi minsi ngo bagurisha amano, ngo bitewe n'inzara, ngo umuntu ngo hari abantu batanga amamiliyoni menshi cyane, umuntu akagenda bakamuca ino akazagenda bakamucira indi, bakagira abo bayashiraho cyangwa se bayajyanira bayashaka bafite ayo mafaranga. Ibi ngibi ni bimwe mu bigeragezo isi yikoreye. Hari n'ibindi kumvisha abantu bica abanyamweru, bariya banyamweru, nyamweru ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo ngo wacu kuboko kwa nyamweru cyangwa se kamwicaka cyane ibice by'umubiri we, kuko turi bibone mu by'ukuri ibi ngibi abantu turimo turishuka cyane. Ubwo rero kino kintu ntabwo aricyo turagarukaho ku abamenyi babivugaho iki. Icyambere bavandimwe wa Islam, nk'uko abamenyi bagiye babigarukaho, hari ibintu Allah subhanahu wa ta'ala atahayeho umuntu uburenganzira. Hari ibintu Allah subhanahu wa ta'ala atigeze aherezaho umuntu cyangwa umuntu uburenganzira, niyo byaba ari ibye. Kuko iyo tugiye kureba, tugiye gusoma aya nyinshi, Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ngo wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima walaqad karamna bani adam, n'izindi aya
zagiye zerekana ubuhambare n'ubutungane bw'umuntu bw'ikiremwamuntu, tukanareba no muri daruriyati al-khamsa uburyo harimo hifdhu nafs, uburyo nafsi umuntu Allah subhanahu wa ta'ala yaje kumurinda. Tukanareba no muri babu diyati na jinayati, uburyo ibihano ku mubiri w'umuntu bimeze, umuntu wakwangiza urutoki rw'umuntu, umuntu wakwangiza ijisho ry'umuntu, umuntu wakwangiza izuru ry'umuntu, ni ibihe bihano biteganywa n'icyo asabwa kugira ngo nibura aryozwe kino kintu aba yangije. Ibyo byose rero birerekana yuko umuntu atifiteho uburenganzira ku bigize umubiri wiwe cyangwa se ibimugize ubwe, nk'uko turagira ibyo tureba tukabyemeranyaho. Ubwo rero aya zisigasira umubiri w'umuntu ni nyinshi, zagiye zikomozaho ko Allah subhanahu wa ta'ala yabujije abantu kwihemukira cyangwa se kwihekura cyangwa se kwiyangiza. Allah subhanahu wa ta'ala yahaye umuntu icyubahiro cye kimugomba. Mu cyubahiro cye kimugomba yo harimo no kurinda ibijyanye n'umubiri we. Nimwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iti muri hadisi dufata nk'aho ziri imisingi y'ubuzima, nimwe Imana iti la darara wa la dirara. Umuntu ntabwo agomba kwitsanira ingaruka cyangwa se ngo azijyanire abandi. Ibi nabyo ni imwe muri hadisi twa ndende cyangwa se ifunguye ikubiyemo ibintu byinshi. Sheikh rero Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Allah mugire impuhwe aharyamye, azaduhuza nawe ku munsi mperuka, kubera ko ni umusheikh kwa kweli ubuzima bwe bwose yabugize da'awa. Tunasaba Allah subhanahu wa ta'ala natwe dufunguye imiryango yo gukora da'awa no gutuza, tukagira ibyo dusobanurira abantu, kubera ko bavandimwe b'Islam abantu bari mu bujiji. Abo ni umuntu agiye muri business yo kugurisha amano, bavandimwe b'Islam namwe mundebire namwe koko. Aho ni umuntu agahamagara n'abantu ima ngo hari idiri kabisa ngo kugurisha amanongo, sinzi niba uri tayari ngo kurongoza bikora, ngo abaganga ngo barahari, ngo ibintu bizagenda neza, ngo kabisa ngo ni miliyoni za 200. Allahu akbar, miliyoni 200 z'amanyarwanda ati umuntu akireba rero tusige tumeze nk'abantu bacanganyikiwe kubera dunia n'ubukene n'ibibazo, bavuga ati ariko samano si nyine yamaziki kusi nini nimeshake bose baze bayatwara. Muzabireba no kumbuga nkoranyambaga ageze umuntu wandika aho cyo gusa eba hari business yo gurisha amano aruyafite ino rimwe ni 200,000 ngahe arabana batabandika ati ahubwo si uwo muntu ari, kubera ko ntabwo umuntu azi agaciro ke. Allah subhanahu wa ta'ala yarivuze muri Qur'an ati niremeye umuntu ndamurema nkoresheje amaboko yanjye. Allah subhanahu wa ta'ala yivuga yamwiremeye mu maboko ye, ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yaremye umuntu abiye abamarayika ngo mugenze gutya oye ni wowe wenyine wamwiremeye. Ibi ngibi byose ni icyubahiro gihambaye. Umuntu rero aribona akavuga ati ngo kubera ngo inzara ngo kubera ngo ubukene ngo maze ikise, ariko ntabwo ari byo. Umuntu arakomeye cyane, umuntu ntatukwa, umuntu ntasuzugurwa, umuntu ni ikiremwa gihambaye imbere y'Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo rero umuntu yireba kubera ngo ubukene yisuzugure ngo nibaje kumuzaze ngo yatware icyo mfana amafaranga, ntabwo ari amafaranga asubira rya kangahe. Icyo tuvuga rero abantu dukwiye gufata umwanya tugasobanurira abantu ibintu, kandi abantu inshallah tukagerageza kubyumva, kuko imbere yacu hari ibintu byinshi cyane bitewe n'aho isi igeze. Sheikh Ibn al-Uthaymeen bamubajije ku bijyanye no kugurisha impyiko. Ubwo ni tuvuga impyiko, tuvuga imyijima, tuvuga ibice bigize umubiri w'umuntu. Imvugo za Sheikh Suleiman Ruhayl ndazigarukaho ndimo gusoza, we wabibona ute? Ariko Sheikh Ibn al-Uthaymeen yerekanye yuko ntabwo byemewe kugurisha impyiko. We yabivugiye muri rusange kabisa, kugurisha impyiko cyangwa se kugurisha umwijima cyangwa se ibindi ntabwo byemewe. Aravuga ati kubera ko umuntu ubikora aba akoze amakosa mu buryo bubiri. Ikosa rya mbere ni naz'u al-kilya min abdanihim, n'abantu kwanza gukura kiriya kintu tuvuge nk'impyiko Imana Allah subhanahu wa ta'ala iba yarazishize mu ngobyi zazo muri gahunda yazo,
umuntu kujyamo ngo agiye guca umubiri no gukuramo ibyo ngibyo ntabwo ari byo ntabwo ari byo kabisa iyi operasiyo ubwayo ntabwo yemewe irindi kosa umuntu aba akoze ni ugufata ikiguzi cya kiriya gice muri biriya bice bigize umubiri w'umuntu aravuga ati anna al-insan la yajuzu lahu an yatasarrafa fi nafsihi illa bi iznillah ntabwo umuntu yemerewe kugira icyo aho umurongo ntabwo umuntu yemerewe kugira icyo aho umurongo kugitanga kugikuramo kugihungabanya ku bice bimugize keretse aha aherewe uruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala wiremeye izo ngingo hari ibintu bidakinishwa ntabwo umuntu ari robo bino byo bajya gukora mu nganda nujya muri bira by'amarobo byo ngibyo n'ibindi ibyo Allah azakubaza ibyo urimo ntabwo umuntu ari robo bino bajya gukora ngo ibyuma ngo iki ntabwo ari umuntu ari robo umuntu ni ikiremwa cy'Imana Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo rero byemewe ko umuntu yagira igice mu bice bimugize abona ko afiteho uburenganzira yatanga uko ashaka yagurisha yakora iki keretse abiherewe uruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala nyir'ukumurema noneho sheikh akabaza ati wa aina adina Allah subhanahu wa ta'ala an ta'khudha min kilaka li fulan aw fulan nihe wakwerekanaho Allah subhanahu wa ta'ala yerekanye ko umuntu afite uburenganzira bwo gufata impyiko ze cyangwa se ikindi gice ku mubiri we akagihereza runaka cyangwa runaka Sheikh aravuga ati uramutse ufashe nk'impyiko imwe ukayihereza umuntu runaka bishobora gutuma ugira ikibazo weho kindi yasigara ngo kubera ko nta bintu Allah subhanahu wa ta'ala yaremye bibiri usibye akazi impamvu bisashaka kuvuga ati hari abantu bavuga ati ngo umuntu wenda bibiri hari icyatango Sheikh aravuga ati hoya ushobora gukuramo wenda impyiko imwe ugatuma iyindi igira ikibazo kuko Allah niwe uzi impamvu yazishyizemo ari ebyiri zigomba gukorana ari ebyiri Sheikh aravuga ati rero ikindi cya kabiri ni uko zar'uha laysa madmunan laysa madmun بالنجاح اخنا فغاتي كيكورامو ني مفسده محققه umuntu rero ntabwo yemereye gukora ta'atil ya maslaha muhaqqaqa limafsada mawhuma شيخ ابن عثيمين رحمه الله عليه رفقتي بكورامو uru rugingo iyi mpyiko tuba ni nko kwemeza yuko ni ikintu kibi kiba kigaragara ni ingaruka zifite ukuri mu gihe dushaka inyungu ariko izi nyungu tudafitiye icyizere mbese ari kuvuga ati umuntu kuba wamukuramo impyiko uba mbese umubare munini ashobora kugira ikibazo nk'uko nawe ashobora kuyikenera nawe uriye ubuha iyi mpyiko uba ushaka kumwubakira ubuzima ariko mu buryo bwo kugereranya ati rero ntabwo byemewe ku muntu kwiteza ingaruka mu buryo bufatika ku nyungu atazi ko zishoboka kuko ni benshi cyane baherezwa umuntu akamuhereza impyiko ze ntibigire icyo bitanga uwo ni Sheikh Ibn al-Uthaymeen we abona ko bitemewe kabisa abona ko bitemewe فإن قال قائل ما تقولون في تبرع بالدم أتمنعونه ati umuntu aramutse navuze ati mwe mwanga umuntu kuba yagira urugingo yatanga cyangwa se yaheza mugenzi we ni iki muvuga kujyanye no gutanga amaraso uhereza abandi amaraso ese nabyo murabibuza Sheikh aravuga ati kulna la ntabwo twe tubuza gutanga amaraso la namna ntabwo tubuza umuntu ko yatanga amaraso Sheikh aravuga ati li anna dama laysa juz'a min al-insan
ati kubera ko amaraso ntabwo ari urugingo amaraso ntabwo ari urugingo yavuze yazanye ikimenyimenyi nuko amaraso yashobora kugabanyuka mu mubiri cyane yakiyongera uvuga ngo umuntu amaraso yashobora kugabanyuka yarya ibiryo runaka cyangwa se yanywa ibintu runaka yamaraso yakongera yakiyongera yakongera yagabanyuka yakongera yakiyongera aya ngaya rero ntabwo yahita ngo ni urugingo niyo mpamvu yo tutabuza umuntu kuba yayatanga kuyakeneye umuntu aramutse abajije ati nonese amaraso yo ndamutse nyafatiye ikiguzi hari ikibibuza igisubizo shekhe yaravuze ati ntabwo byemewe gufata ikiguzi mu gutanga amaraso ntabwo byemewe mu gufata ikiguzi mu gutanga amaraso kubera ko intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri hadis yabujije naha لأن النبي صلى الله عليه وسلم حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام والدم فلا يجوز أخذ العوض عنه شيخ رفقتي كبيرك إن ميمان محمد صلى الله عليه وسلم يبوجج كواتيرا كغريشا إنزوغا نبجي فيشج ننغربي نما سنمو نما راسو تيرين يوغي جهامنا يريكنا يوكو kugurisha amaraso bitemewe ariko umuntu yayatanga kandi impamvu umuntu yatanga nuko atari igice mu bice bigize umubiri we aya ngaya ni amagambo cyangwa se ukuni gutyo Sheikh Ibn Uthaymeen abibona cyangwa se abivuga tugiye kwa Sheikh Sulaimani Ruhayli hafidhahu Allah ta'ala we yaravuze ati hari uburyo yabisobanuye buniwe bari iyo twigisha byiza yuvuze ibintu wenda mu buryo bwose kugira ngo abantu basobanukirwe Sheikh nawe yemeranya n'abantu bavuga yuko ingingo zishobora gutuma umuntu abura ubuzima cyangwa se ubuzima bwe ntibwuzure ntabwo zemeye kuzigurisha umve neza Sheikh Sulaimani Ruhayli ingingo zishobora gutuma umuntu abura ubuzima cyangwa se ubuzima bwe ntibwuzure ntabwo zemewe kuzigurisha yatanze urugero rw'iki rw'umutima umutima ugurishije ubuzima bwahita bubura yongera gutanga urugero rw'ijisho amaso abiri y'umuntu yafite ubuzima bwe buba bwuzuye iyo umuntu akuyemo ijisho rimwe ubuzima bwe buba bugabanyutse mbese ubuzima bwe buba bugize inenge aravuga ati icyatuma ubuzima bw'umuntu bugenda cyangwa se bugira inenge upungufu fulani icyo ngicyo ntabwo cyemewe gukora iki kugitanga ntabwo cyemewe kugitangamo impano cyangwa se kugira undi muntu agihereza shyira avuga mu gutanga cyangwa se gufasha ko umuntu wakenera urugingo runaka ingingo zatuma ubuzima bugenda cyangwa se bugabanyuka ntabwo zemewe kuzitanga ubwanga turashyiramo n'ayo mano turashyiramo na yariya mano turashyiramo n'intoki kubera ko umuntu akase intoki ebyiri hari ibintu byinshi ababangamiwe mu buzima bwe turavuga tuti ntabwo yuzuye Shejo shaka kuganisha kuzindi ngingo umuntu afite nk'ebyiri cyangwa se rumwe umuntu yagabanya ubuzima bwe bakagumya kuba bwa bundi ntibunagabanyuke hanga atandukana na Sheikh Ibn Uthaymeen ibyo byose yarabyanze ariko Sheikh Sulaiman Ruhayl we yatanze urugero rw'iki rw'impyiko aravuga ati abaganga bemeje yuko impyiko ni ugutanga ntabwo ari kugurisha byose ntabwo byemewe abonye ko kugurisha urugingo abamenyi hafi ya bose barabyanze tugitangira ntabwo byemewe kugurisha urugingo ruri ku mubiri w'umuntu abamenyi bose jamuri ulama bemeje yuko kiriya kintu kitemewe nk'uko twabibonye tugitangira aha ngaha icyo ashaka kuvugaho ari kuvuga mu gutanga none wasasa nk'umuvandimwe wawe cyangwa se undi muntu runaka inshuti ishobora kugira ikibazo cy'urugingo Sheikh Ibn Uthaymeen yabyanze yuko ntabwo umuntu afite uburenganzira mu gutanga urugingo rwe kuko nawe ararukeneye ariko Sheikh Sulaiman akavuga ati urugingo noneho abamenyi bemeje yuko kurutanga bitagira ingaruka ku buzima bw'urutanze atanga urugero nk'impyiko ngo uwo nguwo yarutanga anatanga urugero rw'umwijima
ko hari igihe bangombwa ko bagira ko bavanaho kugira ngo bakomeke ahandi hantu ku muntu kugira ngo kamuhereze ubuzima kandi ukazongera ugakura ukiyubaka nyaravuga ati nta kibazo nubwo bwose ingira ifatwa yiwe abandi bamindukabonye ibyo bavuze anavuga yuko kubabyemera kubabyanze abamenyi babyanze kuko nawe Sheikh Suleiman yemera ko hari abamenyi babyanze burundu umuntu yaba ari muzima cyangwa se yapfu ababyanze bavuga ku wapfuye babuze ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabujije muri ya hadithi kasru azmu al-mayyit kakasruhu hayy muri ya hadithi ya Aisha aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze iti umuntu kuba wamuca igufa cyangwa se umubiri yapfuye nti kubikora ari muzima ubwo rero nabo baranga baravuga ati ntabwo byemewe ku muntu kuba yatanga rumwe mu rugingo rwe niyo yaba yapfuye bariya bemeje ko yatanga urugingo runaka bo bakavuga ngo noneho niba tubyemeje ko yabikora ari muzima ubwo yapfuye nabyo nta kibazo cyane cyane iyo yabyanditse ko nimpfa urugingo runaka mushobora kuzingingo runaka mushobora kuzitanga zikazagirira abandi bantu akamaro ala kuli hali nge icyo mbona cyangwa se icyo nibutsa nuko imvugo Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yashingiyeho bitewe n'ibihe tugezemo abantu bakunze isi cyane kurusha n'imibiri yabo mbonanje mbona abantu bine bintu byo kwitondera kusikiriho ntabwo byemewe ku muislamu cyangwa se wari wese agurisha kimwe mu bigize umubiri we ibyo ngibyo ni haram ku bamenyi bose ntabwo byemewe Allah subhanahu wa ta'ala uzabikora azabimuryoza yawmul qiyam uzabikora Allah subhanahu wa ta'ala azabimuryoza yawmul qiyam ntabwo uburenganzira Imana yabahaye abantu ikintu gusa nabonye kidafitemo ibintu byinshi mu bamenyi ni ugutanga amaraso byo biremewe kabisa gutanga amaraso umuntu yagurishije kubera ko amaraso ntabwo ari urugingo mu ngingo zigize iki umubiri w'umuntu ubwo nari ngerageje insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atworohereze twese adoreze gusobanukirwa bino bintu neza anaduhereze guheza agaciro imibiri yacu wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh